Twongere tubasuhuze bakunzi ba televiziyo y'u Rwanda ikaze mu kiganiro Discover Islam, ikiganiro kivuga nyine ku buzima bw'abayisilamu, imibereho y'abayisilamu muri rusange. Nge usanzwe ubagezaho kino kiganiro ndi Sada Hakizimana. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kuganira nanone ku ngingo, turakomeza tuganira ku ngingo irebana n'imirire iboneye mu gisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhan. Nk'uko mubizi abayisilamu bamaze iminsi batangiye igisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhan cy'uyu mwaka wa 2017. Ariko se nk'uko ubushize twabiganiriyeho, kugira ngo umubiri udahungabana niyihe niryo cyangwa se niyihe mirire iboneye abantu baba bakwiriye kwitaho mu buzima bwabo bwa buri munsi. Muri kino kiganiro nanone kandi turaza kuganira ku bijyanye noneho n'abarwayi. Ese abantu barwara, abantu bafite ibibazo bitandukanye, si igifu gusa, ariko abantu bagira ibibazo bituma igisibo cyabo kitagenda neza cyangwa se badasiba, ni ukuvuga ngo badashobora kwigomwa kurya no kunywa, icyo gihe bo bigenda gute? Turacyari kumwe n'umutumirwa wacu ubushize, akaba ari impuguke mu bijyanye n'imirire, umwarimu muri kaminuza, uwo ni Shukuru Ruyondo Bizimungu. Twongeye kuguha ikaze muri kino kiganiro. Ubushize wari watuganiriye nyine ku ngingo zirebana n'uburyo umuntu ashobora kwita ku mirire, ibiribwa bitandukanye, areba za proteyine zikubiye mu biryo nyine agomba gufata. Ahangaha twari twarebye dusubiye inyuma ku bijyanye n'ifunguro umuntu agomba guheraho yasiburutse, ni ukuvuga ngo y'amasaha ya 12, ibyo bita ngo ni iftari, agomba guhera kuki? Wari watubwiye ko agomba guhera ku mbuto, ibintu byoroheje, igikoma se, akanyuzamo agasenga, akanyuzamo agafata iminota yo kuruhuka, nyuma yaho akaba yakomeza afata ibijyanye n'amapotaje cyangwa se igikoma, nyuma yaho akaba noneho yarya, ni ukuvuga ngo yavuye gusenga y'amasengesho y'ijoro tarawe, ariho twagarukirizaga, kuvuga ngo ashobora noneho kurya akicara akarya tuje, akarya ibyo ashaka byose mbere yo kuryama, ariko agafata indi minota yo kuruhuka, ntahita ajya mu gitanda, agafata iminota yo kuruhuka kugira ngo ibiryo bigere mu nda akaryama. Noneho twari tugeze kuri cya gice cyo kuvuga ngo mu gicuku, ibizwi nk'idako, nicyo umuntu akwiriye gufata. Wari watubwiye ngo hari igihe umuntu ashobora gufata amazi, amazi ni meza ku buzima, hari niyo ushobora kurya ariko ntasubire mu gitanda. Twari tugeze rero ku bijyanye nyine nida ku by'umwihariko, ni ibihe biryo umuntu akwiriye kurya cyangwa se ni gute umuntu akwiriye gufata ririya dako kugira ngo mu gitondo yirirwe cyangwa se umunsi wose yirirwe ameze neza. Niho twari tugeze. Nakoze Sada, mu by'ukuri ubisobanuye neza, ibyo twavuze ni ibyo. Urebye rero ku idako, ubundi hari amasaha umuntu ari bu aba agiye kwitegura kumara atarya cyangwa atanywa. Icyo kintu rero hari ukuntu kigomba gutegura umuntu cyangwa se akitegura mu bwonko bwe, akamenya ati kuva saa 10:15 cyangwa na 4:45 kugeza saa 12:00 nta kindi kintu nzafata, nta mazi, nta ki. Ubwo rero akenshi tureba twe nk'inzobere tureba cyangwa se twagira umuntu inama kugira ngo abanze arebe ibiro bye, ibiro bye bijyanye n'uburebure bwe. Iyo rero umuntu abona afite ibiro bikeya bijyanye cyangwa se agereranyije n'uburebure bwe, aho ngaho agomba gufata indyo mu by'ukuri yuzuye muri iryo joro, ariko bisatira mu gitondo, bisatira saa 11 aho tujya gusara subuhi, kugira ngo adasubira no mu buriri. Tuvuge ashobora gutangira kurya nka saa 10:15 buhoro akageza saa 10:45 gutyo, ni naho adhana iba ya mbere ivuze, umuntu akitegura akajya gusara ku buryo yavayo akomeza, cyangwa se ashobora kuva bitewe n'akazi afite uwo munsi, ashobora kuva gusari iyo minota aba yakoresheje 10:20 kwitegura gusari no kugaruka mu rugo, irahagije kuba ibiryo byamanutse akongera akaryama akaruhuka. Ariko ibiryo nk'uko wambajije agomba kurya ni ibihe? Ubwo rero ku bantu cyane cyane bafite ibiro bikeya raporo n'uburebure bwabo, bivuga ngo abantu bakwiriye no kumenya nyine ibiro umuntu afite mbere yo gusiba, ibiro bukwiriye kuba ufite n'uburebure bwawe, cyane ko abantu benshi badakunda kubyitaho, hari igihe urara n'umuntu wamaze ati ibiro byawe ni bingahe, ati ntabwo mperuka kubipimisha, cyangwa ufite uburebure bungana iki. Tuvuge rero niba umuntu afite
ibiro nka 60 tuvuge afite uburebure bwa metero imwe na santimetero tuvuge metero imwe n'ibice 70 tuvuge ubwo afata ibyo biro bye aka mbese ni nko gufata ibiro akadiviza akagabanya aha na n'uburebure bwe ariko muri metero uburebure bwe ubwo square sinzi uko nabyita uburebure bwe tuvuge ufata ibiro byawe ukagabanya ibiro byawe ukubye nanone ibiro byawe ubwo kabiri mbese ibiro tuvuge rimwe n'ibice 70 ukongera ibyo ibiro kiro kimwe nibi nako metero imwe n'ibice 70 ukongera ugakubana nanone na metero imwe n'ibice 70 ubwo ubona tuvuge ikigereranyo kiri muri 20 na kangahe tuvuge ubwo rero range cyangwa se ibipimo byemejwe na OMS ivuga ko kuva kuri 0 kugeza kuri tuvuge reka dutangirira ahantu hazima umuntu muzima ufite ibiro bijyanye n'uburebure bwe abafite akoresheje iyo formulaire nabahaye abafite kuva kuri 18 kugeza kuri 25 iyo ni normal iyo ni umuntu umeze neza ufite uburebure bwe bujyanye n'ibiro bye uri munsi ya 18 rero uwo nguwo abafite ibiro bikeya cyane ugereranyije n'uburebure bwe bivuze ko akwiye kurya guhora arya kugira ngo kuko iyo bigiye munsi nanone munsi ya 18 18 iyo urwaye gato uhita uremba kandi na systeme zose urumva ziba ziri munsi mbese y'igipimo ubwo na ba basirikare barwanya uburwayi byose biba birimo kugabanuka kuko intungamubiri ufite nkeya z'umubiri mu mubiri hanyuma ubwo hejuru ya 25 kugeza kuri 30 iyo ni sinyari twita overweight overweight ni ukuvuga ngo utangire kubyibuha kurenza uburebure bwawe ubwo uburimo kugora amagufwa uburimo kugira mbese intungamubiri nyinshi kandi nazo si nziza mu mubiri kuko uburimo kugora umubiri kugira ngo zisohore izo ntungamubiri byihuse umwijima uburimo kustresa n'izindi sisitemu uburimo kuzistresa hanyuma hejuru ya 30 ubwo ni ukuvuga ngo obese uwo muntu yarembye umubyibuho ukabije akwiye mu by'ukuri gufata ingamba nk'icyo gisibo agasiba cyane ariko akagakishamo akanarya nyine kugira ngo umubiri nawe udahagarara gutyo akafata agakora siporo kugira ngo umubiri wegerane akate ya mavuta atari ngombwa mu mubiri ni ubwo rero bitewe n'uko umuntu yiyumva n'uko ahagaze amaze kukarikira ibyo biro bye n'uburebure bwe yakwemera icyo ubwo iyo test umuntu wese yayireba kuri na websites zirahari bayita body mass index BMI ireba uburebure n'ibiro by'umuntu ubwo ugahitamo bitewe rero n'ubwo tugendeye ku muntu normal uri muri BMI iri normal ubwo ni 18 kugeza kuri 25 we icyo yakora mu gitondo ayo masaha ya 10:00 10:45 ashobora gufata nk'ikirahure cy'amazi kugira ngo umubiri kuko amazi arakenewe byanze bikunze kuvuga ngo hari abantu banga kunywa amazi mu gitondo oya amazi ya mu gitondo ni meza cyane atari n'igisibo amazi ni meza kandi bikaba byiza umuntu akayanywa atari aborosa kugira ngo mbese ahite sisiteme mu mara ase nk'aho ahoza ku buryo nta n'ubwo yagira constipation ubwo rero anywe nk'ibirahure bibiri rwose ajye gusari akomeza ajye mu kazi ke uwo muntu aba ameze neza nta kibazo anyweje nayo nta kibazo ariko agabanye isukari yibongera mu gikoma se mu gitondo nacyo nta kibazo ariko yego ashobora gufata ikirahure cy'amata ashobora gufata igikoma ariko agabanye iyi sukari bongera mu mvaruganda ibyo ngibyo ngira ngo waribwira bitsonga rwose narabisobanuye ubushize ubwo rero ni ukuvuga ngo ikintu umuntu agomba kwitondera ni ukubanza kwimenya tugarutse rero ku bantu tuvuge bafite nk'uburwayi runaka hari uburwayi wumva ushobora gusiba wagerageza umunsi wa mbere wa kabiri mu by'ukuri kumva nta kibazo
umuntu ashobora kuba afite nk'igisebe ahantu harimo kukivura icyo ntabwo cyakubuza gusiba hari nabandi bafite indwara zitandukanye ariko uko wiyumva kuko ubundi gusiba mu byukuri ni byiza ariko iyo nyine umubiri wanze nyine umubiri yo wanze ukora ibisimbura cya gisibo gufasha abatishoboye ugasiburura abantu ukabagurira ibyo kurya ukabagurira iftari ukabafasha uko ushoboye kose isawabu zawe zose ukazibona ubwo rero abari burye rero abari burye biyumva ko bari busonze cyane abo ngabo bakeneye ibiryo bijyanye no kuzuza za ntungamubiri zose twavuze uko ari zirindwi zigomba kubahirizwa kugira ngo umubiri utagira uko uhungabana no kuvuga ngo yabirya nkaryari yabirya ugiye kwendahera ku mazi yego ukajya wenda gusara ariko ugiye gusara ngira ngo wenda amasaha aba yageze ayo aya ntabwo wagenda ubwo utangira byibuze hakiri kare kugira ngo ufate n'igihe cyo kurya witonze byibuze nka saa kumi na makumyabiri urumva iminota makumyabiri yose urimo kurya kuko ntabwo umuntu asabwa kurya yihuta ubundi birabujijwe umuntu kurya yihuta kugira ngo intungamubiri ziboneke neza umuntu agomba gufata umwanya we wo kurya nyine yitonze akarya yitonze kugira ngo za enzyme twavuze ubushize zikore neza niho hahandi umuntu arya yihuta akirirwa mu nda hafunze akirirwa yumva bisa nkaho birimo harimo imisumari ni bya biryo yari yagapakira bikabura nuko biba digested ubwo rero bisaba ko umuntu arya gahoro yitonze byaba na ngombwa agafata ibiryo akongera akagendagendamo akagaruka yitonze gahoro nta kibazo cyangwa se akicara akanasomaho Qur'an iminota itatu akongera agafata akantu gutyo yitonze ku buryo ariko areba ko ariye neza gucyagagura ibiryo neza atari ukumira ibiryo bunguri ba bantu rero bajya babura apeti ni ukuvuga ngo wenda ashobora gusiba umunsi wa mbere akirirwa yumva mu nda wenda habyimbye hatumbye kubera ko adaherutse kubera ko ataramenyereye ayo masaha ahindagurika yo gufata indyo icyo gihe bamumugira iyihe nama uwo muntu tuvuge yiri wasibye ariko nubwo yafashe ibyo biryo bya mu gitondo ariko akirirwa yumva ameze nabi yatumbye mu nda yageze aya masaha yo kurya saa kumi n'ebyiri akavuga ati wenda n'ibiryo ndumva bisa nkaho byananiye icyo gihe bigenda gute ubundi gutumba mu nda ni kwa kurya nabi cyangwa se kurya n'ibiryo nabyo bishobora kugutera ikibazo icya mbere ni uguhitamo ibiryo wumva wowe ukunda kandi ukabirya gahoro witonze ikindi ushobora no kuvuga ngo arye byibuze atere ku biryo bitari byinshi cyane byoroshye kandi atavanga cyane kuko hari umuntu uvanga ibiryo hafi nk'icumi hari ukuntu bikunda no kugaragara cyane tuvuge nk'iyo abantu bavuze ngo batumiye bagenzi babo ugasanga batetse ubwoko bwinshi bw'ibiryo umuceri inyama ubugari ibishyimbo amashaza capati igikoma ji amazi iyo abibonye rero arabibona akaba excited amerwa akaza ariko ubundi bisaba kwikontrola kuko uhitamo ibyo urya ufata bikeya wumva umenyereye akenshi ibyo urya kenshi umubiri wamenyereye kuko abenshi tuvuge ushobora kuvuga ukavuga uti ngewe ndi burye tuvuge amafi utamenyereye amafi akagukoroga uwo munsi wose ubwo rero niba umenyereye inyama y'inka bariyufata niba umenyereye ihene bariyufata niba koko umenyereye iyo fi ari wo umubiri yamenyereye bariyufata hanyuma ugende buhoro uko igisibo gikomeza ugende ujya ufata no ku bindi biryo bivuga ngo kwakunda abantu wenda batumira bagenzi babo bagateka ibiryo byinshi ku rundi ruhande umuntu yagakwiriye guhitamo atari ukuvuga ngo ndarya mereye ku ruhande rwose afate bike afate tuvuge niba ari umuceri na capati afate ibyo gusa ari kuko usanga nk'umuceri na capati akenshi bitanga nk'intungamubiri zimwe hanyuma washyiraho n'akanyama washyiraho na salade urumva ubonye za ntungamubiri washakaga mu by'ukuri hanyuma barya inyama n'isamaki bagashyiraho n'ibindi uwo nguwo aba arimo kuvanga keretse koko ubimenyereye byose kubivanga
iyo utabimenyereye biragukoroga nibwo wirirwa mu byukuri utameze neza. Ikindi si ngombwa kurya ibiryo byinshi, urya gake gake rwose gashoboka, ahubwo wowe mu mutwe ukishyiramo uti meze neza, ndibwirirwe meze neza. Icyo kintu umutwe ukawuka, kuko umutwe burya ibintu byose biva ku bwonko. Icyo witeguye, icyo wawusetinze ni icyo. Ukarya gake ka kandi utavangavanga ibiryo, hanyuma ukanywa n'amazi menshi. Icyo ni ikintu gikomeye kugira ngo mu by'ukuri bya biryo bigende neza, nta mbogamizi, ntaho bihagamye, ntaki. Kandi ukanatapfuna neza. Ni ikintu cy'ingenzi. Ugutapfuna neza ubwo ni ukuvuga hari abamira bunguri? Yego, abenshi kubera tuvuga ashobora kubyuka yakererewe. Urumva akavuga ati ye nakererewe kandi sinakwirirwa ntariye. Agafata mbese akarya ibyo mbese atiriwe ahekenya. Nko minota ibiri akabariye isahani yose. Ibyo rero byanze bikunze bigera mu nda biri nk'amabuye. Kuko ntabwo byabonye akanya mu kanwa ko gutapfuna neza kugira ngo za enzyme zitangiye zikore. Kuko urumva uburimo gustressa aho bigiye. Aho bigiye imbaraga ni nke. Ubundi ibintu ni gahoro. Ni gahoro, ni nk'imodoka. Uhera kuri vitensi ya mbere ukagenda ushyiramo iyindi gutyo. Na hano rero bihera mu kanwa, ukarya, ugatapfuna, bikamanuka, ibisigaye bikeya bikaba ari byo bikorwaho mu mara no mu nda. Hari ikibazo bari babajije abadukurikiye bati se nk'aba bantu bakunda gukora siporo mu gisibo, ati icyo gihe nyine nk'ibiryo wenda nka mu gitondo tuvuge ari Sunday cyangwa undi munsi wenda ateganya gukoraho siporo, ati wenda ari bunafunge icyo gihe ibiryo nyine nanone mu gitondo cyangwa se rya funguro ry'idaku rikomeza kuba rya rindi, ni ibihe birya akwiriye kwitaho mu gihe azi ko ari bujye muri siporo ari mu gisibo? Umuntu uri mu gisibo akenshi niba ashaka gukora siporo koko nuko nabyo biba bitari byiza, kuko urumva umubiri ugiye gusa nkaho usinziriye gato kubera imbaraga nkeya. Iyo rero ushatse gukoresha imbaraga nyinshi byakugora. Ariko hari abantu bamenyereye gukora siporo adashaka kugabanya ukwezi kose, kuko nabwo iyo ugabanyije ukwezi kose usanga nanone wasubira inyuma, umubiri usubira inyuma. Icya mbere gikomeye, agomba kurya ibiryo bitanga imbaraga. Agafata umuceri, agafata ubugari, agafata kawunga niba bishoboka. Igitoki akabura kukirya nijoro mu masaha 10, akagifata byibuze nimugoroba. Agafata nka capati, mbese ibintu bitanga imbaraga kandi bikomeye. Ariko ikintu gikomeye agomba kwitaho ni ugushyiramo imboga nziza zifite proteine kugira ngo za mbaraga ziboneke. Ikindi ubwo agashyiramo n'amavitamine, ibiryo bifite amavitamine nk'imbuto, hanyuma n'imyunyungugu nayo ni ngombwa, nayo tuyibona mu biryo bitandukanye. Akanywa nk'amata n'iki kugira ngo amagufwa naye aguma akomeye. Hanyuma ubwo akanywa n'amazi menshi. Urango nakora siporo nabiri byuya amazi mu mubiri adakama, sisiteme zigahagarara, agasanga aguye no hasi ari mu kazi. Hanyuma turimo dusoza iki kiganiro kwa 10 minota itarimo kutwemerera, nihe nama noneho waha abantu muri kino gisibo, abantu by'umwihariko ku bijyanye n'imirire, nihe nama wabagira? Abisilamu muri rusange, ndabifuriza n'igisibo cyiza, Ramadan Karim. Ikindi inama nabagira ni uko bagomba kwita ku buzima bwabo, akabanza akimenya, kuko umuntu uko abayeho we ariyizi kurusha undi uko amuzi. Wowe utazagendera ku maso ngo barandeba baragira gute. Niba wumva urwaye, wumva kandi koko udashobora gusiba umunsi wose, byihorere ufashe abatishoboye, kuko iswababu nezimu. Ubwo Imana iba yabonye mu mutima wawe ko koko nawe ari kubera uburwayi. Ikindi abari bushobore gusiba bite ku biro byabo, bamenye uko bameze. Niba wumva udafite ibiro bihagije rwose, gerageza uzajye ubyuka. Alamu zirahari, buri muntu afite telefone, azajya settinga alamu 10:20, abyuke yitunganye neza agira akafata. Ubundi nabwo kudafata ikintu si byiza,
byibuze niba wumva umeze neza ufite imbaraga zawe byuka unywe ikirahure cy'amazi cyangwa amata kugira ngo wirirwe byibuze umeze neza nizo swa wabu zo gufata icyo kurya mu gitondo cya kare nazo uzibone murakoze murakoze cyane shukuru Ruyondo ku busobanuro muduhaye ku bijyanye n'imirire imirire iboneye mu gisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadan ngira ngo nshuti bakunzi ba televiziyo y'u Rwanda ibyinshi cyangwa se inama yaduhaye muri kino kiganiro nituzitukurikiza ngira ngo abenshi ibibazo bahuraga nabyo mu buzima kuvuga ngo wenda yafunze ahura n'ibibazo ntiyariye yafunze yarwaye yafunze cyangwa se yariye ibiryo byamuguye nabi ngira ngo nidukurikiza inama duhabwa n'impuguke mu mirire ibyo byose bizagenda bikemuka buhoro buhoro nkomeze gushimana na ekipe yadufashije gutegura kino kiganiro General Sada Akizimana ndizera ko iby'ingenzi mwabibonye muri kino kiganiro assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.